Indirimbo ya Salomo ni igitabo cyo muri Bibiliya kizwi cyane, ariko abantu benshi ntibagisobanukirwa. Ni ibice 8 by'imivugo ku rukundo. Kandi nubwo iki gitabo gifite ijambo ry'ibanze n'irisoza, ntabwo gifite imitunganyirize mu by'ubuvanganzo yihariye, kandi ibyo bikaba biterwa n'uko ari igitabo kigizwe n'ikoranyirizo ry'imivugo. Ntiyagenewe gusesengurwa umwe cyangwa ngo utandukanywe n'indi. Igenewe gusomwa nk'uko ikurikirana uko yakabaye, kandi ikanishimirwa nk'uko iri. Umurongo wa mbere w'iki gitabo tubwira ko ari indirimbo iruta izindi, ikaba ari insigamugani w'igiheburayo kimwe n'inyito y'ahera hahera cyangwa umwami w'abami. Ni uburyo bwo mu giheburayo bwo kuvuga ikintu gikomeye kuruta ibindi. Iyi rero ni indirimbo iruta izindi zose. Mu murongo wa mbere rero tubwirizwa ko iyi ndirimbo iruta izindi ari iya Salomo, ibyo bikaba byumvikanisha ko ari we wayanditse. N'ubundi izina rye niryo ritangira igitabo. Ariko uko ukomeza usoma iyo mivugo, niko ukomeza gusobanukirwa ko ijwi ry'uvugamo w'ingenzi ari ry'umugore witwa umukunzi. Kandi nubwo harimo ijwi ry'umugabo, bisa naho ritari ijwi rya Salomo. Salomo avugwamo inshuro nka zingahe mu mivugo, ariko nta na rimwe yigera avuga. Ubundi tugomba kwemeranya ko Salomo ari umukandida udasanzwe cyane wo kuba yaba umwanditsi w'iki gitabo, bitewe n'uko yari afite abagore 700. Abakundana bavugwa mu ndirimbo ya Salomo, ku isi bakundana bo bonyine gusa. Rero ijambo ngo ya Salomo rishobora kuba risobanura mu rwaranda rw'iby'ubwenge bwa Salomo. Yari azwiho ubwenge, ubusizi n'umurava mu byo gushakisha kumenya ibirebana n'ibice byose bigize ubuzima, kandi Salomo yabaye se w'inyandiko z'ubuvanganzo mu by'ubwenge muri Isirayeli. Nuko rero uyu ni umurage w'ukomereje aha. Binyuze muri iri koranyirizo ry'imivugo y'urukundo yerekana ibyo abantu bazi ku byerekeranye n'urukundo ndetse n'irari rya muntu ryerekeye igitsina. Umuvugo ubimburira iki gitabo tumenyesha insanganyamatsiko yacyo. Twumvamo ijwi ry'uwo mukobwa yishimiye cyane umugabo we w'umushumba. Ubu nubwo batarashyingiranwa, biragaragara neza ko bamaze kubyiyemeza, kandi bategerezanyije amatsiko igihe bazahura bakabana. Guhera mu ntangiriro, imivugo igenda igaruka ku ijwi rya wa mukobwa no ku ry'umugabo, bava ku kiganiro kimwe bajya ku kindi, nta murongo nakuka bigaragara ko ukurikizwa mu kubara inkuru. Iyi mivugo ikomeza muri uwo mujyi w'amajwi yisubiramo, kandi bigereranye n'ibitekerezo by'ingenzi bisubirwamo bikanagurwa. Imwe mu nsanganyamatsiko z'ingenzi zihuza iyi mivugo ni icyifuzo gikomeye kiranga aba bakundana baba bafitanye, bagaragariza mu buryo bahora bashakana buri wese yifuza kubona mugenzi we. Nyuma y'umuvugo ubanziriza yose, bagaragara batari kumwe, nyamara buri wese ashakisha mugenzi we. Nuko rero nyamukobwa arahamagara cyangwa agakanguka mu nzozi, cyangwa akajya gushaka umukunzi we, maze inshuro zirenze imwe buri wese akaza kubona undi. Bagahoberana, maze igihe ibintu byaba bitangiye gusa naho bigiye gufata indi ntera, ako kanya ibyo bari barimo bigacikiraho, maze urugendo rushya rugatangira. Bisanga batari kumwe, buri wese agashakisha mugenzi we, nuko bigakomeza bityo. Indi nsanganyamatsiko ikunze kugarukwaho ni ukwifuzanya kwa bombi gushingiye ku bwiza bw'umubiri. Inshuro nyinshi barahagarara, maze buri wese agasobanura uko mugenzi we ateye muri ibi bigereranyo byiza. Kandi aha ni ingirakamaro cyane kumenya ko ibi bigereranyo n'imvugo ijimije ikoreshwa mu giheburayo bitari ingero nk'ibyo turebesha amaso gusa. Ugerageje gushushanya uko abo bantu basa ushingiye kuri ibi bigereranyo, warangiza icyo ugezeho ari ishusho idasanzwe kandi y'igishyitsi cyane. Icyo mugomba gukora ni ugutekereza ku cyo ibyo bigereranyo biganishaho, kubera icyo bifitanye isano n'uyu musore ndetse n'umukobwa. Uko ugenda usoma ibyo bika by'imivugo uko bikurikirana, niko inkuru irushaho gukomeza kwifuzanya, kwishimirana no kurarikirana kwabo, kandi uko kwisubiramo ni uburyo bw'ubusizi bwo gushimangira no kwibanda ku bwiru n'imbaraga by'urukundo rwerekeye imibonano mpuzabitsina. Ibyo byose bihuriza hamwe mu musozo, habanje gucamo ubusobanuro mu ncamake y'iby'iyo mivugo ivuga. Urukundo rukomeye nk'urupfu, ibyifuzo byarwo bikomeye nk'imva. Ibirimi byawo ni nk'iby'umuriro, umuriro wo mu buryo bw'ubumana. Amazi menshi ntashobora kuzimya urukundo, imigezi ntiyarutembana. Umuntu atanze ibintu byose by'agaciro byo mu nzu ye kugira ngo agure urukundo, yagawa rwose. Uyu muvugo werekana imbaraga n'ubwinshi bw'urukundo, uko ari rwiza, ariko ku rundi ruhande rukaba ruteye ubwoba. Kimwe n'umuriro, urukundo rushobora kurimbura abantu mu gihe rukoreshejwe nabi, cyangwa rugatanga ubuzima mu gihe rurinzwe. Mu by'ukuri, urukundo rwerekana ibyifuzo bidashira bya muntu byo kumenya, nawe akamenywa mu buryo bwuzuye, nawe akifuzwa. Urukundo ni kimwe mu bintu bisumba ibindi byose, kandi byuje ubwira umuntu yamenya mu buzima bwe, kandi nka kimwe mu byigisha urwaranda rw'ubwenge bwa Bibiliya, iki gitabo kivuga ko ari impano y'Imana. Nyuma y'uyu, hari umuvugo udasanzwe uvuga ko Salomo yagerageje gukora iby'umuvugo wabanjirije uyu wavuze ko bidashoboka kugura urukundo. Wa mukobwa yanze Salomo nk'umukunzi we. Hanyuma iki gitabo kigasozwa n'uko wa muhungu n'umukobwa batari kumwe nanone, buri wese muri bo ashakishiriza mugenzi we hose.
ahamagara agira ngo yumve ijwi rye, umukobwa akamwinginga ngo bahunge amwihereranye, kandi uko niko iki gitabo kirangira, kigasoza gifunguye rwose gityo. Ariko ibyo bisa cyane n'urukundo iteka rutajya rusoza, kuko buri gihe haba hari ibindi byinshi byo kumenya no gushakisha gusobanukirwa mu mukunzi wawe. Uko rero niko urukundo nyakuri rutagira iherezo, kandi n'iki gitabo nacyo nuko. Mu mateka yose, ikibazo gikomeye cyatewe n'indirimbo ya Salomo ni iki: ngo ku isi y'abazima ubusizi bw'urukundo bukora iki muri Bibiliya? Hari imisobanurire y'uburyo butatu y'ingenzi yatanzwe kuri iki gitabo mu mateka yose. Mu Rwanda rw'Abayuda cyahoze gisomwa nk'inkuru igereranya, uvugwamo wese agereranya undi. Bityo rero umukobwa ni Isirayeli, umugabo ni Imana, kandi urukundo rwabo ni ikigereranyo cy'isezerano Imana yagiranye n'Abisirayeli ku musozi Sinayi ubwo yabahaga amategeko, Torah. Iyi mirebere yinjiye no mu Rwanda rwa Gikristo, ariko abavugwamo bahinduriwe icyo bahagarariye. Ibyo ni ukuvuga ko ari urukundo Kristo akunda abantu be, itorero. Iyi misobanurire ubundi yashingiye ku magambo ya Pawulo ari mu Befeso umutwe wa 5, havuga ko urukundo umugabo w'umukristo akunda umugore we ari ikigereranyo cy'urukundo Kristo akunda itorero. Igishimishije nuko mu myaka 100 ishize, ubushakashatsi mu by'ibisigaramatongo bwakorewe mu bihugu by'abaturanyi ba kera ba Isirayeli, ari byo Misiri na Babuloni, bwavumbuye ko hari ubwoko bwose bw'ubusizi bwa kera ku rukundo bukoresha imvugo n'ibigereranyo bisa cyane n'iby'indirimbo ya Salomo. Ibyo bitwereka ko ubusizi ku rukundo bwari ikintu cy'ingenzi mu bigize ibyarangaga umuco w'Abisirayeli. Ibyo bikaba byaratumye abashakashatsi benshi muri iki gihe bafata igitabo cy'indirimbo ya Salomo nk'uko kimeze, ko bari imitunganyirize y'ubusizi bw'Abisirayeli buvuga ku mpano y'urukundo itangwa n'Imana. Ariko ibyo ntibisobanura ko ari ubusizi bwa kera gusa ku by'urukundo. Hari ikintu cy'ingenzi kiranga iyi mivugo kigaragara cyane iyo uyisomye nka kimwe mu biranga isezerano rya kera. Icyo kikaba ari uburyo ubusitani nk'ikigereranyo rikoreshwa bigaruka inshuro nyinshi cyane. Hari ibintu byinshi byibutse iby'ubusitani bwa Edeni n'imishyikirano ishishikaje yari hagati y'umugabo n'umugore bashyingiranywe, bivugwa mu bice bibanza by'itangiriro. Ishusho y'umugabo n'umugore bambaye ubusa kandi batishoboye, ariko bahuje urugwiro rwose kandi batekanye mu mibanire ya bombi, ubasha kubyumva mu ijwi ry'uyu muvugo w'indirimbo ya Salomo. Ni nk'aho muri iyi mivugo tubona urukundo rw'abantu babiri bafitanye imibanire itarandujwe n'ubwikunde n'icyaha. Uko niko birangira, iyi ndirimbo ikomeje ibyiringiro ko nubwo imibanire yacu ubwacu ikunze kutanoga rwose kubera ubwikunde, urukundo ni impano y'ikirenga kandi igamije kutwereka ikintu gikomeye. Impano y'urukundo rw'Imana umunsi umwe izagera ku isi yayikunda cyane, maze iyihindure nziza. Kandi ibyo ni byo indirimbo ya Salomo ivuga.